resebusi irangiye bajya gutwikurura bino bisanzwe byo gutwikurura umugeni bamaze gutwikurura barataha nge nawe dusigarana mu nzu ariko ubwo nari namenye ko nta envelope bahaye mama Marene yari yabimbwiye atuze kumutubariza ya envelope ntayo twabonye ndamubaza ibintu gahunda zose zarangiye ari nge nawe dusigaranye ndamubaza nti se byagenze bite ko mutatanza envelope y'inkwano yahise ambwira nabi ngo y'umukobwa ngo yakowe ngo y'umukobwa avuye iwabo ngo bigaragara ko aba yakowe ngo urambaza iki byararangiye rero mu gitondo ubukwe bwaraye bubaye intebe nasanze mu nzu baje kuzitwara mu gitondo saa 12 intebe barazitwaye ndamubaza nti si intebe intebe ku munsi w'ubukwe ni mu gitondo nka saa 10 oya hari nka saa 1 numva urusaku rw'abantu hanze ndakingura sinari nzi ngo umugabo yanagiye nyikingura bose bavugira icyarimwe ngo dore umugore we nguyu jera wa bank ati niko wagisambuwe namenya amakuru ko umugabo yatorotse nawe ugiye gutoroka mutishyuye amafaranga y'abandi ese umugabo yatorotse atubwo nahise nsubira mu nzu kureba umwana ndebye nsanga imyenda ye yose yamanuye yayijyanye ikintu yibagiwe n'inkweto zari ziri munsi y'intebe ndongera ndasohoka jera wa bank ndamusobanurira nabwo ntayo makuru n'ubunyamenye ubwo nahise ndira amarira menshi nawangirira impuhwe avuga ati ariko birashoboka ko uyu mugore atazi bari baramukatiye imyaka 10 gashobora kuba yaravanywe n'imbabazi z'umukuru w'igihugu wenda cyangwa birashoboka nta wamenya nabyo sinabimubajije kuko numvaga atari bumbize ukuri ndavuga ntubwo utashye nta kibazo ansanga mu rugo turicara tujya inama ndavuga nta ni iwacu mu rugo kano karyango niko kari gatunze mama narakamuhuguje none tuzahamara igihe kingana iki nge nawe kutashye ati na amezi 3 genda ubwire mukecuru nta kibazo tuzaba twamuhaye inzu ye mama turicarana mama arambwira ati mwana wanjye ntago najya guforosa umugabo nibwo agifungurwa nta kibazo ayo mezi nzayihanganira amezi 3 ararangira ya mezi arangiye mbona umugabo nta bintu byo kwibwiriza kuhava afite amezi 5 arashira amezi 6 7 8 mbona umwaka urarangiye ndamubaza nise tuzaguma hano ati se ubundi hagutwaye iki basi hari icyo hagutwaye Yesu we ariko aha ni mu rugo kandi iyi nzu yari itunze mama none yaba tike irakura Imana mu mugisha mbona n'amafaranga nshyiramo depo y'amakara ndakora pe mbona ko Imana impaye umugisha nza kurwaza umwana wanjye mutoya njya mu bitaro maramo nk'ukwezi umugabo yaba tike yarayigurishije ya botike yarayigurishije agurisha ibikoresho byo mu nzu televiziyo nari mfite televiziyo nari mfite gaze DVD decoder byose aragurisha mugabo arangije aca harigendera kwacinara Yesu ndavuga se nzaryama mu bitaro n'abana banjye n'iki kibazo nahuye nacyo ndataha narasezeye ndataha ese ubwo mwari mwarabonye igitanda na matera Nshuti bakunzi ba Iyobokamana TV turabasuje mu izina rya Yesu Kristo ni kwa kundi mumenyere ko tugira gutya tukazana abantu batandukanye maze tukabasha kuganira nabo urabona ko twicaranye rero no mutumirwa wacu niwe tugiye kuganira ni mu nyemerere dutangire tumusuhuza tumuhereze ikaze ku Iyobokamana TV mwiriwe neza kandi muraho murakomeye iriwe neza amakuru ni meza tuguhaye ikaze ku Iyobokamana TV Murakoze cyane muratangirana no kwibwira abantu badukurikiye kugira amenye ngo tugiye kubana nande muri kino kiganiro Murakoze cyane nitwa Batamuriza Jeannette ndi umukristo mu bibare kuri ADPR niho nsengera ndi umumama w'abana 4 no umumama w'abana 4 niwe tugiye kuganira turaganira ku nkuru ye afite inkuru
umuntu yavuga ngo irababaje ariko kandi ni inkuru yiganjemo amasomo menshi nuza kuyikurikira neza ntabwo uri buze guhomberwa. Tereka ntangire mbasuhuze aho muherereye abari mu ntara y'amajyepfo n'amajyaruguru, iburengerazuba ndetse n'iburasirazuba, mu mujyi wa Kigali no mu bihugu bitandukanye byo ku migabane itandukanye, muri Canada, muri Amerika, muri Aziya ndetse no muri Australia no ku mugabane w'i Burayi. Mwese turavuze ngo Imana nikomeze guhira imirimo y'amaboko yanyu kandi ibagirire neza. Turi kumwe rero n'uyu mubyeyi nyine ngo ni mama nde harya buri izina ry'umwana? Mama Prince. Tugiye kuganira na Mama Prince rero. Mama Prince ni muntu ki? Aradusangiza inkuru ye y'ubuhamya butandukanye yanyuze mu buzima bukomeye, byose muri buze kubikurikirana muri iyi nkuru. Reka dutangire tumubaza ngo ni Mama Prince ubundi ni muntu ki? Mama Prince ni umubyeyi w'abana bane nk'uko natangiye mbabwira. Ntuye hariya mu Bibare n'ubundi musi y'urusengero niho mu rugo. Ni naho mbana n'abana banjye. Yego. Nashakanye n'umugabo, twari duhuriye mu masengesho twagiye gusenga. Bisanzwe ko abantu basohoka bashoje amateraniro, turaramukanya turibwirana. Yakomeje kunkurikirana. Mwagiye gusenga ubwo ari ukiri umukobwa birumvikana, undi nawe akiri umusore, muhurira mu masengesho mu rusengero, mu cyumba cy'amasengesho, mu rugo rw'umuntu, hehe byagenze gute kugira ngo muhuri? Bwa mbere twahuriye mu cyumba cy'amasengesho aho twasengeraga. Akomeza kunkurikirana aho nsengera aho ku rusengero, turamenyana birenzeho. Uko tugenda tuganira aza kunsaba ibintu byo gukundana, nsaba urukundo, ariko hari umuhanuzi bakundaga kugendana. Yego. Uwo mukozi w'Imana rero niwe yanyeretse, arambwira tujye ukurikirana ubuzima bw'uyu muntu kandi ujye umuba hafi aho ntari, ujye uhambera. Ubwo ni wa musore, ni wa mugabo wawe wabwiraga umuhanuzi? Yabwira umukozi w'Imana. Kuko nanjye namwemeraga nk'umukozi w'Imana. Twarasenganaga aho hashoboka, twajyaga tujyana gusenga. Kuko wa musore yambwiraga ko afite akazi wataboneka. Twaje gufata igihe cyo gusengera rero bya bindi nabwiwe by'urukundo. Mukozi w'Imana arambwira ati uko biri kose nge nasenze Imana kandi hari ijwi ry'Imana numvise. Wa wundi wari inshuti ye? Wa muhanuzi? Nta mukozi w'Imana. Arambwira ati rero ugomba kwemerera umuntu kandi ukamuha igisubizo kizima, ukareka kumukerereza. Nanjye rero kuko naramusabye igihe cyo gusenga no kwitegura no kubitekerezaho, naje kumuha igisubizo, ndamubwira nti nta kibazo, dukomeze urukundo. Kugira ngo umuhe igisubizo, uriya muhanuzi wari inshuti ye ndetse uriya musore yari yarabwiye yuko yajya akuba hafi, wenda wari warabubwiye ngo agusengere cyangwa niwe wabyibwirije aravuga ati hageze yuko watanga igisubizo? Uwo mukozi w'Imana niwe wambwiye ko Imana ibyemera. Yego. Yego. Ntanga igisubizo kuko Imana ari maze kumva ko n'Imana ibyemera. Yego. Nge rero ntago aho nakoreye ubujiji nanjye nemera nuko ntafashe igihe cyanjye cyo gusenga. Wowe ku giti cyawe? Ngo ngire n'ahandi ngenda mbaza nyine senga Imana. Nge nahise nakira iby'uwo nguwo kuko twamwemeraga nk'umuhanuzi. Yego disi. Twarakundanye mu mezi 3 tumaze kumenyana neza, twemeranyijwe, niho yahise apanga ubukwe. Umaze kumwemerera urukundo? Ahita ajya ku rusengero, yaka itariki yo kwerekanwa. Itariki baranayitwemera, dusanga nta bageni benshi bahari, barabitwemerera turerekanwa. Nyuma yo kwerekanwa ahita ashyiraho n'itariki y'urukiko. Itariki y'urukiko nayo iragera. Mu rukiko rero niho naje kumenya ko hari ibyo nagiye menyamo ariko nabyo sinabiha agaciro, ndavuga ntibura wasanga ari ubukene. Kuko urukiko twarukoreye iwabo ku Ruyenzi, twarumvikanye ko mariage tuzayikorera inaha i Kigali. Yego. Twagiye na tagisi, kera habagaho amatagisi 2008. Tagisi zatwegerane? Mujya mu rukiko? Tujya mu rukiko twakodesheje tagisi, dutwara n'abantu buzuyemo. Ubwo abageni twicaye imbere, abandi bajya inyuma.
twaragiye tugeze mu rukiko iwabo ku Ruyenzi turarukora birarangira ariko hakaba hari amafaranga atari yishyuye shoferi kubera ko tagisi ari umusore wari wayizanye abantu bose bishyuraga bahaga amafaranga uwo musore niwe wari uziranye n'umushoferi yishyura yayandi makeya yo kugira ngo imodoka ihaguruke ariko ntiyishyura yose dukora urukiko birarangira yandi rero yari yasigaye niyo yatwakirijemo iwabo dutashye tugeze hariya mu Giporoso abantu bamwe bagiye bavamo bataha kuko bwari bwije shoferi arababwira ati amafaranga yanjye yose ntago mwayampaye uko kujya impaka hanze ubwo mu modoka hari hasigayemo ngewe na mama n'umusaza umpagarariye bajya impaka hanze shoferi ahita akinga imodoka ababwira ko ntari busohokemo ayo mafaranga batayamuhaye kuko basanze umuhungu yayariye barebye ku rutonde basanga abantu bose barishyuye aho rero niho byaje kugaragara ko ayo yayariye barankingirana mama arabireba abona ni ibintu biteye rwaserera yandi yose yari yasigaye arayishyura kugira ngo bandekure ubwo barandekuye nyine turataha muri iryo joro ariko nyuma tuza gukora akanama n'uwo musaza wari umpagarariye tubitekerezaho umusore nyine asaba imbabazi avuga ko ari ubukene bwabiteye ubwo natwe ntitwabikomeza nyuma yaho mariage iza kuba muri mariage naho niho naje kumenya yuko reception nta bintu byo nta fanta zirimo wenda mama mbere yuko wenda tugira muri mariage nyirizina yo muri eglise n'ibyo bya reception yaragukoye byagenda gute ubwo bukene bwe wenda yarabukubwiraga nyina akakubwira ati usenge mfite ibyivu cyangwa yarabiguhishaga bimwe by'abayumbe cyangwa ngo by'abantu ngo basenga inkwano barayumvikanye n'iwacu bagira amafaranga bemeranwa yego umuhungu byageze kuwa kane inkwano atarayizana kuwa kane muzashyingirwa kuwa gatandatu nge rero nahamagaye umusaza umuhagarariye nababwira nti ntago nzava hano mudakoye bigeze kuwa kane amafaranga y'inkwano ntarayabona yahise ahamagara wa musore muri ako kanya hari ibyo bagiyemo batuzanira 50,000 baza gusaba imbabazi baravuga ati mutubabarire andasigaye tuzayazana kuwa gatandatu tuje gusaba no gukwa wa musaza na wa musore umusaza umuhagarariye mama arababwira ati uko biri kose ntago mwambeshye ariko kuwa gatandatu muzubahiriza icyifuzo cyanjye ubwo 50,000 nibyo mama yakiriye kuwa kane tuzashyingirwa kuwa gatandatu byageze kuwa gatandatu ya mihango isanzwe ya mu gitondo umuhungu yari yemeye kwishyura ikanzu kunyambika isanzwe uko mwumvikana n'umusore ngewe ibyanjye nari numvikanye nawe byose ne narabikemuye byageze kuwa gatandatu mbona amafaranga y'ikanzu ataraza namuhamagara akambwira ati genda ubabwire ubinginge tuzabishyura nyuma y'ubukwe ubu nta mafaranga mfite aho naho niho nabonye ko ngomba kwiyishyurira imyenda mufiye wanjye na Marene nibo bagiye kuyishyura muri icyo gitondo kuwa gatandatu yarakomeje byarakomeje baraza barasaba bisanzwe birarangira byo gusaba no gukwa birangira envelope batarayihamama ubwo kubera nazagara y'ubukwe twahise tujya gusezerana mu rusengero ariko mama we akumva ko envelope bari buyimushye turasezerana bigeze mu masaa 9 ariko ubwo amanyanga bari batangiye kubona ko afite ibintu by'amanyanga bigeze nka saa 9 nkajya numva bari kumwongorera ngo nta fantasy hari bimwe bakabimpisha ariko nkagira duke numvamo dusohotse hanze tugiye kwifotoza ndabimubaza abwira ni ibintu numvaga bakongorera bya fanta nibiki ati tuza babirimo n'umunyonzi yari yayobye ariko nabahaye nimero ze za nimero rero yabahaye ubwo bukwe bwanjye bwari burimo na mwarimu Jacques icyo gihe yari mwarimu ariko ubu yabaye umushumba yego nayo byose harimo wenda niyabyibuka byose ariko harimo ibyazi umuhungu abaha nimero ya nimero bayihamagaye bakompoze baravuga bati rero nugushaka uburyo dushaka fanta tudakorwa n'isoni begereye mama bamubwira ikibazo bagize hari fanta 3 zari zasigaye mu rugo kaziye 3 muri dot mu gitondo yego mama fata 2 arazibaha
inda babwira ko iri buze gutwikurura. Hari n'abandi bantu biyegeranye kuko natangiye gusengera mu bibare ndi umwana, abantu barankundaga bariyegeranya muri ako kanya bateranya andi makazi ya 3. Ubwo resebusiyi birabaye, resebusiyi irangiye bajya gutwikurura bino bisanzwe byo gutwikurura umugeni. Bamaze gutwikurura barataha, njye nawe dusigarana mu nzu. Ariko ubwo nari namenye ko nta envelope bahaye mama. Marene yari yabimbwiye ati uze kumutubariza, ya envelope ntayo twabonye. Ndamubaza ibintu gahunda zose zarangiye ari njye nawe dusigaranye. Ndamubaza nti se byagenze bite ko mutatanza envelope y'inkwano? Yahise ambwira nabi ngo y'umukobwa ngo yakowe, ngo y'umukobwa avuye iwabo ngo bigaragara ko aba yakowe. Ngo urambaza iki? Ubwo no kuvuga ko yaravuze ko ya 50 bahaye mama ariyo bakowe. Bihuriyemo. Yesu Kristo. Ubwo rero ubu se umugwe nari batari banga ubwo bari gukwa ngahe? Uya nyine none se biba. Umukobwa ntawe yivuga. Okay, ntabwo nari mbizi. Ibanga buranze abakunzi banjye nabibabwira ariko bitari muri rusange. Okay. Byararangiye rero mu gitondo ubukwe bwaraye bubaye, intebe nasanze mu nzu baje kuzitwara mu gitondo saa 12. Intebe barazitwaye. Ndamubaza ni si intebe byagenze. Intebe ku munsi w'ubukwe. Intebe wasanze nyine muri saro mu nzu nyine kumwe zino za kera zasohokagamo imisego. Bazitwaye mu gitondo saa 12. Intebe ziragenda. Aho naho mbona ko intebe atari izanjye. Hashize iminsi 4 nyirinzaraza aza kureba amafaranga, ariko ngiye yari yarambwiye ko inzu yayishyuye amezi 3. Navuga ni ntacyo, ariko arambwira ati narangira tuzayivamo tujye mu nzu ntoya. Iyo yari ifite ibyumba 3. Ni nta kibazo. Kuwa 4 nyirinzu nibwo yaje arampeza arambwira ati genda ava hano ngiye kuvugana na nyirinzu. Ndagenda, ibyo bavuganye byose sinabyumvise. Kuwa 6 nyirinzu aragaruka. Noneho ubwo aza yanarakaye. Haza ati nta kintu uri bumbwire, urama amafaranga yanjye cyangwa inzu yanjye. Yesu we. Basubiramo ibyo bavuganye. Ndamubwira nti se ko wambwiye ko inzu yishyuye amezi 3 noneho bigenze bite? Amezi 3 ararangiye. Ngo jya utuza ariko ngo ntukajye ukurikirana ibintu byose. Nyirinzu rero arambwira ati nushaka ubyumve uri umugore we, inzu muryamyemo ntago yishyuye ni mu inzu yanjye cyangwa mu nyishyure. Nahise nsohoka. Hari imasoro imudende niho twari twatashye kuri iriya kaminuza munsi yaho neza. Yego. Hirya yaho rero utambitse usa nk'ujya muri gare ya Masoro. Hari ahantu habaga amazu y'icyumba na saro. Nari mpazi kuko urumva mvuka mu bibare Masoro nari nyizi. Yego. Ndagenda ndashaka inzu ndayibura. Shakishije ubwo nabasize aho na nyirinzu barimo baburana. Inzu ndayibura. Sinzi ukuntu ijwi ryambwiye ngo manuka hano. Inzu yanyu uri buhingukireho. Winjiremo ubabaze ko harimo inzu ikodeshwa. Naramanutse kano gahanda uturutse Masoro umanuka kuri Agisera neza, ya mashuri yo kuri Agisera. Niho bari bagitangira kuyubaka, harimo ibigunda, harimo ibintu by'ibihuru. Ndamanuka mbona ngeze ahantu mu rutoki. Rwa rutoki ndavuga nti byange bikunda haniho kuko ndabona ariyo nzu ya nyuma. Ubwo nahise numvira ryajwe. Ndamanuka ngeze aho nyinjiramo. Ndasuhuza sanga umusaza waho turanaziranye. Arambwira ati siwe mukobwa wo kwa runaka warongowe ejo bundi? Yego. Aturakora iki muri iyi Masoro kuri ugenda? Ntinari manyuze ngo mbasuhuze. Amagatebe ndicara mubwira ibibazo byanjye n'ibingenza. Ati koko bambwiye ko muba hano hirya? Yego. Ati surashaka inzu? Nti nukuri ndashaka inzu, uyifite wabungiriye neza. Ati subaka kanya barakwirukanye uri umugeni umaze icyumweru nacyo kitaruzura. Nibwo rero namusobanurira uko byagenze byose arabyumva. Yumvishe ko nabeshywe arambwira ati mwana bati ntago nakwima inzu ariko ngiriye mama wawe kuko tuziranye. Yanzu ubwo hari ibyo nagiye nsimbuka. Ariko mbere bazo soza ibyinzu. Yanzu yarayinyemereye arambwira ati dore ngiri iba mu gikari habagamo ihene, habagamo
n'imyaka beza gati n'ubwa mbere ngiye kuyikodesha ati nuyishima ugende uwishyure uze uyibemo. Inzu nta nubwo nigeze nyireba, ibyo kuyireba sinanabyitayeho, yapfuye kumfungurira gusa mbonye yemeye n'amafaranga. Ubwo nahise nsubira inyuma, agenda ambwira wa mugabo ntitwimuke, ati se turimuka tujyayo ntitwimuke, ariko nari mfite amafaranga 20,000 atazi, ayo niyo nagiye gushakishamo inzu. Umusaza aranyemerera ayimpera ku 10,000 afata amezi 2, ubwo nari nishyuye 20,000. Twarimutse turagenda inzu tuyibamo, amezi nishyuye ararangira, kwa gatatu tubura ubwishyu. Yesu we, kandi ubwo ndatwite. Tubura ubwishyu, mpamagara mama ndamubwira nti noneho twabuze ubwishyu pe. Ubwo nibyo bari barantwikuruje iwacu, twari twarabiriye byaranarangiye. Yego, ibiryo yego byararangiye, ubuzima ari ugupfundikanya. Okay mama, uranyemerera tuba aho ngaho umumugera mu nzu kwezi kwa gatatu mu buri nzu uhamagara mama. Iyo story turayigarukaho, ariko mbere wenda yuko uyikomeza ndashaka kumbwira ku ijoro rya mbere ry'ubukwe. Umuntu wabeshywe gutyo bakakoresha umuhanuzi akakubeshya ibemera umusore Imana ibirimo, ijoro rya mbere ry'ubukwe aho ngaho iwe byari bimeze gute? Hari byagutunguye? Wari warabeshywe? Byagenze gute mu ijoro rya mbere ry'ubukwe? Byaramarira nta munezero. Kuko twasubiyemo urwo rugendo rwose rwo mu rukiko nge nawe. Yego. Kubera nuko kubeshya nta nabantu bigeze bamutwerera. Kuko urumva ya mbere yo mu rukiko yari yayariye. We mu ruhande rwe nta bamutwereye, yari umukristo wa Rehoboti. Abantu ba Rehoboti nibabona n'iki kiganiro bamwe na bamwe baranabyibuka. Korari Umucyo niyo yamuririmbiye. Nta bantu bamutwereye, tubisubiramo byose ndamubwira ni inyungu yo kubeshya ukuyemo niyi. Si yo guseba imbere y'abantu kugeza ubwo burana fanta, waretse ikinyomu gaca bugufu ukemera Imana. Nanamubwiye ari amagambo yo muri Ananiya na Safira, uburyo babeshya umwuka w'Imana bagapfa. Ntabwo iki ni icyaha cyakwicisha. Ati rwose ndihannye ndarekuye sinzongera. Nibwo bwakiye mu gitondo intebe bazitwara. Mbere kuzitwara wijya mu gitondo byaramarira birumvikana, ariko aho kuryama hari ibintu utari gushaka kumbwira, kandi njyewe sinya mpfa kwakira umuntu ntakurikiye inkuru ye. Hari ibintu gushaka gutaruka biri gutuma nkugarura mu ijoro rya mbere ry'ubukwe. Byari bimeze gute? Mwaraye gute? Byagenze gute? Aho muri icyo cyumba cyacu we ntiyigeze yemera ko baza gutwikururamo. Batwikuruye mu kindi cyumba kuko yarazi ko nta matera nta n'igitanda birimo. Hari harimo akamatera k'agasempure, niko nasanzemo. Gutwikurura rero yadushyize mu kindi cyumba ko yari inzu ifite ibyumba 3. Twaraye kuri ako kamatera k'agasempure. Nta gitanda nta matera. Oya, nta byari birimo. Yesu Kristo, warayurira rero birumvikana. Naraye ndira. Nuko rero ijoro rya mbere ry'ubukwe rero bikaba bigenze utyo. Noneho dusubiye ku nkuru rero y'inzu wishyuye amezi 2 ukwezi kwa gatatu buru bwishyu, warugeze aho witabaje mama wawe. Mukecuru maze kumubwira ko nabuze ayo nishyura, kwa gatatu yarakunyishyuriye. Amaze kukwishyura nako kurangira amafaranga ntayo, nta nakazi nanjye nari mfite. N'umugabo se nta kintu yakoraga? Yabyukaga agenda akaza akambwira ngo yabuze ibiraka, ngo amafaranga yayabuze. Twabanye n'ubundi ambwira akakora, ariko kubera amanyanga yari yarakoze aho bahise bamwirukana. Ntago rero nyuma y'ubukwe yabashije gusubirayo. Birangiye nuko nyine mbona ko ari ubuzima bwo gupfundikanya aho muri urwo rugo ni nabo bangaburiraga. Ndi umugeni nibo bangaburiraga. Tumazemo amezi 5. Ubwo urumva twishyuye ayo mezi 3 abiri aratunanira. Hari ibindi bifuti nabwo yaje gukora mu mudugudu. Biba ngombwa ko umudugudu icyo gihe habaga habanyumba 10 ngira ngo. Abakuru b'imidugudu bari bataritwa gutyo, bitwaga abanyumba 10. Barahurura n'abanyerondo bose barahurura. Muzehe haravuga ati n'ubundi aba bantu ntibanyishyura nibansohokere mu nzu. Ko byabaye ngombwa ko dusohorwa. Niki cyabahuruje?
icyo gihe hari abantu bari barwanye wajya kubakiza yego uwiwanjye ajya kubakiza ariko abakiza yiyita ko ari umusirikare bari abaturage birwaniye muri karitsiye aho ngaho abambura telefone yabo rero baza nyuma baza kwiyunga umugore n'umugabo ariko bashaka wa musirikare wabambuye telefone yabo noneho bamaze kumenya haba baranakurikirana basanga ni si n'umusirikare telefone rero basanga yarayiriye basi ubuyobozi bwamutegetse kuyishyura none ariko kubera ko ayo makuru yo kwitwa umusirikare nta bimenyetso yari afite ayo ntago bayahaye agaciro mu mudugudu baramubwiye ati ishyura telefone y'abandi ubundi ugenda utuvire mu mudugudu nuko twirukanwa aha nuko rero noneho uko mbyumva nkurikije uko inkuru yawe imeze nyuma y'uko mukingiwe ntabwo yasubiye mu nzu y'Imana amenye yarasengaga yari n'umuvugabutumwa reka yajyaga ajya mu byumba kubwirizamo reka ubwo nge yambwiraga ko yazindutse ajya gushaka akazi yibereye muri ibyo byumba yagiye kubwiriza no mu butayu bwa Samuduha najyaga numva amakuru ko yajyaga ajya kubwiriza yarahanuraga se nge nari ntarumva hanura ariko nabyumvanaga abantu ko ahanura ntago ngiye yampanuriraga cyangwa ngo mbona aho yahanuye nabyumvaga mu bantu Yesu Kristo umuntu ashobora kwibaza rero uhura rero n'ibyo bigeragezo gutyo byo kubana n'umuntu uhambiriweho n'umuhanuzi reka ariko mbyita wenda kuko biba birimo amasomo akomeye mukobwa wowe ureba ikiganiro nk'iki cyangwa wa musore we n'ukuri kose nujya gushaka uzashake uwo mutima wawe ushaka kurusha gushaka ngo abahanuzi ngo bagutsindagiyeho ngo bahamije ngo ari abahanuzi bitwa abakomisiyoneri umuntu akagutelefona ari uburengerazuba akavuga ati reka nshaka n'uw'iburasirazuba no mu majyepfo n'amajyaruguru n'uw'i Kigali twese niduhurira kuri uriya mukobwa cyangwa kuri uriya musore tumubwira ko umukobwa akunda ari Imana ari we yamumuhaye uko byasa kose araza kwemera bakagukina gutyo bakababara mu gukomisiyoniye bakagukingira umuntu umeze nka Satani nk'uko no mu mama arimo aduhereza ubu buhamya bwewe rero murye muri menge buri wese yisengere ku giti cye kandi yikundira umuntu mwe kugendera ku marangamutima yabamwe mu bahanuzi b'iki gihe ntavuga bose kuko nabo kuri barahari ariko abenshi bamaze kubivanga mama ngira ngo ibyo mvuga cyangwa ubutumwa ndi gutanga ntabwo ndi kwibeshya ukurikije ibyo wanyuzemo nuko rero umuntu aribaza rero urihangana mu marana imyaka ingahe mubyarana abo bana banini bose nabe washobojwe n'iki kwihangana gutyo mu by'ukuri hari wabyumva ameze gutya akavuga ati ubwo wari ufite mama wawe wari kwihitiramo basuka atandukana nawe ukigira iwanyu hakiri na kare ukimara kuvumbura yuko wabeshywe wabishobojwe n'iki kuresista gutyo icyambere narasengaga nahise mfata ibihe byo gusenga negera Imana sengera urugo noneho no kuba nari umuririmbyi nkumva nabwo sinshaka ko ibintu byanjye bisohoka ngo bigere mu itorero ese wabaga no muri korari nabaga muri korari nkumva ntashaka ko bisohoka hanze nkomeza gusenga ariko mvuga nti wenda Imana izabihindura bigende neza kuko numvaga ko namara no kubona akazi Imana yaciye inzira wenda hari ayo manyanga azagabanyuka cyangwa agashira burundu wa mugabo rero twaje kwimuka aho batwirukanye twese tujya mu ruzu rutuzuye rwabaga hagana hepfo y'amasoro hafi y'imidugudu y'abatishoboye habaga inzu ituzuye ariko ibamo mwene wabo aducumbikira ibintu ngiye mbona sinaharara bitanza ku mumama y'inshuti yanjye wabaga Kabeza witwa Clementine mbwira umugabo ntuzajya ugenda kurara iwanyu Rehoboth ntukahirirwe jya ugenda urareyo gusa hanyuma ni ku manywa ureba aho wirirwa twaragiye kwa Clementine mbayo namazeyo iminsi 4 nawe akajya ajya kurara iwabo aho ngaho Rehoboth ubwo numvaga ko nyuma y'icyumweru tuzaba twabonye icyo gukora bigeze kuwa kane mama arampamagara ndababwira nti ntacyo nzaza kuwa gatandatu nje no mu materaniro icyo gihe twirirwagamo ku rusengero kuwa gatandatu ndaterana nimugoroba ntashye nca mu rugo mama arambwira ati nababoneye inzu ushaka umugabo mwimuke nababoneye inzu hafi aho muri karitsiye y'iwacu hari umusaza wa Kavukire w'inshuti ye bakundanaga Kavukire zirakundirana cyane yaramutakambiye umusaza aramubwira ati nta kibazo babyumvikanaho n'umukecuru we uwo musaza inzu bayiduhera makeya ubwo nuko twimutse
tuva muri rwa ruzu twabikijemo ibintu tuza aho ngaho muri karitsiye twarahageze abona udufaranga atangira gukora agura igare akazajya arangura amagi akajya agenda yatembereza yacuruza mu bantu no ku mabotike hose ubwo nanjye inda ya mbere birakuze ndabyara maze kubyara umwana agize nk'amezi 6 mugabo arambwira ati rero wakomeye shaka ikintu cyo gukora hari ahantu nabonye udufaranga tugenda uyasinyire uzafata 5 nanjye sigarana 5 ushaka ikintu cyo gukora kuko mu mutwange hari harimo gucuruza imbuto kandi nkumva ibyo 150 imbuto bizaba bibaye igishoro kizaba kibaye naragiye amafaranga ndayasinyira maze kuyasinyira ariko hakaba afite ishyirahamwe yabagamo ryashyira hamwe naryo akaba ari mideni ry'umuntu abereyemo 48,000 amafaranga mperuka nsinya amafaranga amaze kuyafata umugabo aca harigendera na rya deni rya wa muntu babana mwishyira hamwe kosa yankoreye yarabahamagaye ababwira ngo ntazagaruka vuba ngo nibagende umugore abishyure ubwo bose bahise bahamagarana kubera ko bari bazi ko n'iryo deni twarifashaho muri banki bahamagara jera wa banki ababwira ati tabara dore umugore agiye gutoroka kandi n'umugabo nawe yatorotse yagiye none tugiye kubatera nk'ishyira hamwe nawe tabaruzi umugabo yahisaza uwo jera wa banki birumvikana kwideni mu gitondo nka 10 oya hari nka 1:00 numva urusaku rw'abantu hanze ndakingura sinari nzi ngo umugabo yanagiye nyikingura bose bavugira icyarimwe ngo dore umugore we nguyu jera wa banki ati niko wagisambowe namenya amakuru ko umugabo yatorotse nawe ugiye gutoroka mutishyuye amafaranga y'abandi ese umugabo yatorotse atubwo nahise nsubira mu nzu kureba umwana ndebye nsanga imyenda ye yose yamanuye yayijyanye ikintu yibagiwe n'inkweto zari ziri munsi y'intebe ndongera ndasohoka jera wa banki ndamusobanurira nabwo ntayo makuru n'ubunyamenye ubwo nahise ndiramarira menshi nawangirira impuhwe avuga ati ariko birashoboka ko uyu mugore atazi gahunda y'umugabo we hakaba hari umunyerondo umwe bari baraye babivuganye uwo munyerondo arababwira ati ariko mwirenganye umugore giye umugabo twavuganye ko ari buzinduka agenda ariko sinarinzi kiri bumujyane nuko ubwo niba yaragira ngo irondo ritaza kumufata ubwo we yatanze amakuru mbere ko yagiye azindutse yaragiye heza ngo yaragiye muri Kongo ngo yagiye muri Kongo ubwo urumva yajyanye ibyo 300 nayo y'uwo muturage aca harigendera none wa muturage wakarwana ashaka kwinjira mu nzu ngo asohore ibintu bakamubwira ko bitemewe mama rero yarahageze avugana na jera wa banki barumvikana ukuntu amafaranga azajya yishyurwa umukecuru arishyura amafaranga arishyura n'inkwano ye barayimwambuye yambaye hafi cyane yambereye umubyeyi ndamushimiye pe ntako atageze ubwo byahise bigera ku rusengero inkuru irasakara hose muri karitsiye hariya mu bibare na ahantu haba utuzu twegera inkuru zarasakuje cyane byararangiye hashize nk'ukwezi wa mugabo aragaruka araza asaba imbabazi yarampamagara arambwira ati ubundi hariya korari mu Hisengera kugisenyi ati ubu niho ndi narakubiswa abakongomani barankubise baranyiba n'amarira menshi no yari afite n'abashumba bo mu macace yagendanaga nabo bose bakampamagara ati babarira umugabo nza kubigisha inama bo mwitorera iwacu nabo barambwira ati babarira umugabo nta kundi byagenda gusa tuzamuhana tumubwire ko ibintu yakoze bitazongera umugabo araza yarariraga nta umuntu uzikurira kandi n'umuntu uzi kuvuga pe aca bugufa agaruka mu rugo hashize igihe gito nabwo sinzi ibindi binyanga yakoze baramufunga bamufunze noneho mbona ibintu birakomeye mama arambwira ati rero nta kundi byagenda nukuza ukicara mu rugo dore umugabo baramufunze kandi umaze kubyara umwana wa kabiri n'umuto yaracyari muto yaragize umwaka n'amezi 2 n'uruhinja rw'ukwezi n'igice noneho n'inzu nayo muyirima amezi 2 atishyuwe zamuka ujye mu rugo kubera ko hari hafi yo mu rugo nahise ngenda ndavuga ni nyine uruganda rwemeye nta kundi byagenda ntagenda nicara mu rugo
abantu bakajya bambwira ngo umuntu wicaye iwabo ngo aba ari igishibaziko. Ntaho namenye ijambo ko ari igishibaziko, ntaryo narinzi. Mu rugo ndahicara, mama aramfasha arambwira turamenye utazajya mu bintu by'ibiraka, ntago urakomera, wihangane turebe ko hari Imana izakora. Mugabo ngiye kumva numva ngo bamumanuye, nari ngiye kureba kuri burigade, arambwira ati umugabo wawe afite ibyaha bikomeye ntazanavamo vuba, bamumanuye ejo azagenda. Yavuye kubazwa kuri pariki, aho navuye batanamumpaye kuri ribu byari bikaze, icyo gihe yari polisi. Barambwira tuzajye kuri gereza kwa gatanu niho uzamenya amakuru. Kwa gatanu harageze njyayo, nsanga yambaye iroze, yasohotse yambaye iroze. Nabwo baduha iminota 5 yo kuvugana, ntitwavugana neza. Kuwa kabiri yari gusubira kuri parike ku rukiko, niba ari ukuburana sinzi uko byagenze. Njyayo Ikibagabaga niho yaburaniraga. Ngezeyo Ikibagabaga cyo kuza aho twabashije kuvugana, umupolisi yarambwiye ati nkugiriye impuhwe kubera uyu mwana uhetse, ariko ubundi ntibyemewe, aho genda uvugisha umugabo wawe. Ambwira gahunda zose uko bimeze, arambwira ati nta cyizere cyo gutaha mfite, nkati iminsi 30 kandi iyo minsi ishobora kuzavamo imyaka 10. Naho namenye ko ibyaha aregwa bikatirwa imyaka 10. Ndaza mbwira mama ntibyararangiye, azavamo ari umusaza cyangwa azagwamo. Mubwira uko bimeze, turiyakira twumva ko umugabo afunzwe birangiye. Muri ya myaka 10 sinzi ukuntu leta babigenje. Leta ni umubyeyi, havamo umwaka umwe niwo yatashye amazemo umwaka umwe, ariko ugataha nsanga mu rugo. Bari baramukatiye imyaka 10. Gashobora kuba yaravanywe n'imbabazi z'umukuru w'igihugu wenda cyangwa birashoboka, nta wamenya. Nabyo sinabimubajije kuko numvaga atari bumbize ukuri. Ndavuga ntubwo utashye nta kibazo. Ansanga mu rugo turicara tujya inama, nabwo ntahani iwacu mu rugo, kano karyango niko kari gatunze mama, narakamuhuguje, none tuzahamara igihe kingana iki nge nawe kutashye. Ati na amezi 3 genda ubwire mukecuru nta kibazo, tuzaba twamuhaye inzu ye. Mama turicarana, mama arambwira ati mwana wanjye ntago najya guforosa umugabo nibwo agifungurwa, nta kibazo ayo mezi nzayihanganira. Amezi 3 ararangira. Ya mezi arangiye mbona umugabo nta bintu byo kwibwiriza kuhava afite. Amezi 5 arashira, amezi 6, 7, 8, mbona umwaka urarangiye. Ndamubaza nise tuzaguma hano? Ati se ubundi hagutwaye iki? Ati hari icyo hagutwaye? Ariko aha ni mu rugo kandi iyi nzu yari itunze mama, none tuzaguma hano. Turiyakira birarangira. Muri iyo minsi haza bishyuza, mu rugo hazaga abantu batandukanye. Uwishyuzaga amafaranga make ni 500, 300, 225. Wishyuza umugabo wawe. Noneho we yabaga bizi, iyo yabaga azi ko hari umuntu afitanye nawe ikibazo, yaragendaga akamara nk'icyumweru adataha. Icyo gihe rero yari amaze icyumweru, haza umugabo yishyuza 300. Yaraka yafite n'umujinya. Ndamubaza ni sibyo bintu ko ntabyo nzata. Umugabo wawe yambwiye ko mufite amazu mukodesha muri abakire, noneho anyereka amafoto y'ayo mazu. Hari ahantu gutya ruguru yo mu rugo hari amazu meza y'umuntu w'umuturanyi, niyo yari yarafotoye. Ndamubwira nti rero aha hantu koko ndahazi ariko ni kwa runaka. Ati se aya mazu ntago ari ayanyu? Niho ya ntabwo ari ayacu, ahangaha sewe naha ni iwacu mu rugo. Ati icyangombwa cy'ubutaka bwanyu? Nti nanjye sinzi iyo kiri. Ati ninde ukibitse? Nti ni mama. Ati aha ntago ari kwa runaka? Nti ntabwo ari iwe. Umugabo aragenda kuko urumva nta kintu yari kumbwira, nge sinayasinyiye nta nayo nzi. Arihanagura aragenda. Muri iyo minsi haza undi yishyuza 2,500. Mana yanjye, ngomba mbyaye umwana wa 3. Umwana wa 3. Ku mwana wa 4 Imana iza kumpa umugisha, mbona udufaranga, ndangura botike ndacuruza. Nshinga botike hariya mu Bibare muri quartier hano musi y'urusengero rwacu. Niyo nzu ya mbere nabanje gucuruzamo. Nza kwimuka njya mu yindi nzu yo hirya kugira ngo negera abana. Ya botike irakura, Imana mu mugisha,
mbona n'amafaranga nshyiramo depo y'amakara ndakora pe mbona ko Imana impaye umugisha nza kurwaza umwana wanjye mutoya njya mu bitaro ngeze kwa muganga mbona umwana yari afite ikibazo gikomeye n'ubu ngubu byamuviriyemo ubumuga baramubaze bamubaga nabi igufa rirakuka gafite ubumuga kagenda nyine gacumbagira maramo nk'ukwezi umugabo ya botike yarayigurishije ya botike yarayigurishije agurisha ibikoresho byo mu nzu televiziyo nari mfite televiziyo nari mfite gaze DVD decoder byose aragurisha umugabo arangije aca harigendera kwacira Yesu ndavuga se nzaryama mu bitaro n'abana banjye n'iki kibazo nahuye nacyo ndataha narasezeye ndataha ese ubwo mwari mwarabonye igitanda na matera ninjye wakiguriye ninjye wakiguriye igitanda na matora usanga yaragurishije ibintu byose cyakoze igitanda ntacyo yagurishije niyo matora nibyo nasanze mu nzu ndagenda ndavuga se noneho Mana ndaherahe numva ibintu biranyobeye ubwo nahise naka umuntu 30,000 uwo muntu yari umukiriya wanjye ariko akanyishyura ku kwezi nyicuruza butike simushyireho puresha habishakiye nkabona arayampaye mubwira ikibazo nahuye nacyo arambwira ati neza wangiriye ntago aya mafaranga nayakwima nahise njya hariya mwizindiro ahantu hari agasoko ndagenda nakamo ikibanza barakima ndangije ndarangura ibishyimbo ndangura ifu y'igikoma ndangura n'ifu y'ubugari ariko ifu y'ubugari yo bayimpaye dovize abantu batazi dovize baguha imari ugakora ugacukunguka ukishyura nimugoroba abandi inyungu ukuyemo akaba ari yaba yawe ndakora mbona ikibanza ndakidekoye kiruzuye ndacuruza uwo munsi Imana mu mugisha muri ako gasoko mbona ibintu birashize muri uko gucuruza Imana igenda ima abantu hari umumama witwa Mugeni ni inshuti yanjye ndamukunda Imana imuha umugisha arambwira ati reka njye ngubu umufuka w'ibishyimbo noneho ushaka amaresitora nk'abiri ujye ugemuriramo ibishyimbo akama umufuka w'ibishyimbo nkacuruza nkakura amaye inyungu ikabi yanjye nza kubona resitora 2 hamwe bakantwarira ibiro 10 ahandi bagatwara ibiro 10 nza kubona indi resitora intwarira ibiro 20 ubwo zibaye 3 noneho hakajyamo imifuka 2 y'ibishyimbo ndacuruza na wa mumama w'ifu y'ubugari ankura ku biri 10 noneho akama ibiro 30 corona rero biraje corona ibintu bimwe byagiye binahagarara murabizi uko byagenze ndavuga nti rero ndabona noneho byanze kandi mu madovize y'uhombye uburiye amafaranga y'abandi ugahemuka dutandukana neza abo bamama ndaza Kimironko noneho mfata akabasi ntangira gucuruza imineke mba umuzungu uzayihariye inyuma y'isoko Yesu we nkaya ncuruza imineke kubera kutwirukankana ntabwo byari byoroshye rimwe baza kumfata ko nge ntago nari mbaza abadaso bafata abantu banjyana muri polisi kumfunga ngezemo umupolisi arandeba ati sura umuzungu uzaye ndamubwira nti yego ati gusa umuntu akurebye ugenda yabona uri nk'umuntu utaha mu gipangu cyangwa muri etage none uremera kureka ubuzungu uzaye ntiyewe ntindabyemera ati fata igitabo usinye ndasinya uwo munsi arambabarira ntiyamfunga ndataha ntabwo mbona mu muhanda harimo intambara none n'abazunguzaye nabo barampungaga kavuga ati umuntu sakuriya umuntu umeze kuri atura muntu mumwirinde ashobora kuba ari maneko ti mumwirinde bakanyirinda nge simenye ibyo ari byo bamwe nibo bavuyemo barambwira ati rega ati twaragutinye ati tuba tubona uri maneko njya kuri resitora naka kantu kagaseta ndagenda ngura agatajeri ntereka aho ngaho kuri resitora ndagenda ndangura imineke hari umumama w'inshuti yanjye twakundanaga kera turi abakobwa nawe mwaka dovize y'imineke marambwira ati nta kibazo uzajya ugenda ucuruze unzanira yanjye uwo munsi yampaye amaseri ya Goro Michel amana kamara amanavoka
ndaza nshyira muri ka gatajeri, Imana imumugisha ndabicuruza. Uwo munsi natashye birangiye kuko hakundaga kuriramo abamotari, uriye voka yanjye akabwira undi, nkanazibakatira nkabakatira neza, nkanarangiza nkajyana ibishishwa byanjye nkajya kubijugunya. Ncuruza gutyo, ntangira gucuruza gutyo imbuto. Nabyo Imana mbona ibimpereyemo umugisha, abana banjye bakarya, mbona ibintu bigenze neza. Umugabo se yari agihari? Yari yaragiye. Yaje kugenda akigurisha bya bintu yahise agenda noneho burundu. Agenda kuraho telefone ngo agire Rusizi. Rusizi ngo niho yagiye kuba. Ariko nyuma bimaze gusa nkaho byibagiranye, ashyiraho telefone, noneho akajya abwira abantu ahaba, nanjye muhamagaye numva iciyemo. Nyuma y'ibyo byose yaraje asaba imbabazi. Urongera mubabarira? Ngera ndababarira. Ubwo uzi inshuro wamubabariye? Ni bimwe byo Imana ati babarira mugenzi wawe 7 ka 20. Mubabariye inshuro nyinshi. Aragaruka arambwira ati noneho nje ndi umugabo, nje kubaka nta kibazo, noneho humura bizagenda neza. Muri iyo minsi noneho mbona cyo koza yazanye 10,000 arayampereza. Arambwira ati niyo mfite nta yandi mfite. Bitanyunguramo n'umufuka w'amakara, nta n'ikindi kintu nahashyemo, nguramo umufuka w'amakara. Turabanye icyumweru kimwe, nyuma y'icyumweru birongera biba bibi cyane. Noneho arambwira ati wowe winjiye mu idini cyane, uragenda ubu umunyedini wo muri ADPR, nta kintu umuntu yakubwira ngo ucyemere, ntiwakina business. Noneho we yashakaga ngo muri bwa butubuzi bwe njye mugirira ibanga, nibaza no kumureba ngo muhishe, niyo yaba aryamye ngo sinkavuge ko ahari. Kandi nge niyo nari kubiceceka, n'abana ubwabo ntibari kubiceceka. Byari byaramenyekanye no mu bana bose babizi, kuko byageze aho no mu baturage bakajya babivuga. Abana banjye bajya ku ishuri batambuka nko kubana ngo dore babana b'umutubuzi, ngo dore babana ba cya kigabo cy'igisambo. Abana babifata gutyo, bumva ko se ari umutubuzi, ari igisambo. Yaje rero kurega itorero ADPR. Yareze itorero ryacu, aregamo mushumba, arega na mwarimu. Abarega ikiza ngo nibo bamusenyera. Yareze ko ari bo bamusenyera, ngo barashaka kunshingira undi mugabo. Ku kagari hano Kicukiro barampamagara. Rero oya kuri RIB ya Kicukiro bampamagaye ndi kumwe n'undi mu mama y'inshuti yanjye tumaze gusenga. Mama arambwira ati ntago wakwitaba wenyine, ndaguherekeza. Nta n'itike twari dufite, twahagiye n'amaguru. Tugezeyo nsanga umugabo yandeze ibyo bintu. Ndisobanura ndamubwira, ubwo nanone nyuma y'izo mbabazi yarongeye aragenda. Ndabisobanura mbwira umugenza cyaho uko bimeze. Ndabwira nto no muntu yataye urugo, araza akanyi bakagenda n'ubu yaragiye. Ati hoya, ati ibyo ntibishoboka. Ati nge yambwiye yuko afite amazu yubatse mu Bibare hahandi wacu mu rugo. Afite amazu yubatse, mwamumenesheje mukamuvana mu rugo kubera iryo dini ryawe winjiyemo, bakubwira ko bazagushingira undi mugabo. Ambwira amazina ya mushumba, ambwira n'amazina ya mwarimu. Aba bantu ntubazi? Ndamusobanurira. Ababwira nti uyu yaje mu kibazo cyanjye nawe. Cyo gihe nabwo yari yahuje telefone. Afata telefone yanjye ayihuza niye. Ngewe ukampamagara simbibone, akaba ari ukwitaba. Yari umutubuzi koko. Inagaragara ko iri kwaka n'umuriro urimo. Ahubwo akaba ari ukwitaba. Mushumba aramubwira ati genda ukuremo ibi bintu nutabikuramo. Ngenda muherekeza mugeze, mfite imodoka yanjye, mugeze kuri RIB, iki kibazo tukigeze mu buyobozi. Ushobora kuvangura nimero yawe n'iy'umugore. Icyo rero nicyo mushumba yazize. Ubwo ngo mushumba aranshyigikiye. Kuba rero anshyigikiye ngo ubwo n'umugabo wanjye. Nuko nabisobanuye. Mwarimu we rero ikintu yazize, yaje kutwunga. Noneho kubera amafuti, kumwe umugore avuga amafuti ye n'umugabo akavuga amafuti ye. Mwarimu aravuga ati amafuti yose niyo umugore hari ibyamufata, ntago ari byinshi nk'ibyawe. Gerageza uce bugufi, niba uri umugabo wubake, cyangwa niba utabishoboye ubivuge tubyandike ko kubaka urugo rukunaniye. Nibyo rero mwarimu yazize. Byose ndabisobanura aho kuri RIB. Ndababwira nti rero ibyo ntabyo nzi,
ati hoya, ati afite n'abagabo, ati muri sare nta bantu usizemo, nisizemo se wabo na muramu we. Ati hoya, ati kandi yambwiye ko ari abaturanyi banyu. Niyewe nti nawe ngwino wirebere. Ahageze asangamo abantu babiri. Ati Jani, ataba wicaye hano uriya musaza yinjire. Arinjira. Ubwo ibyo bavuganye nge simbizi, ahubwo se wabo yaje kubimbwira sohotse. Se wabo aramubwira ati cyo nzi cyo, ngenzi ko bagirana amakimbirane, ariko ibyo kuvuga ngo bamuhanuriye ngo barafungaga mu nzu, ngo narafungaga ngo nkamukubita. Wowe ngo naramufungiranye ndamuniga ngo mubizi ifuro ndi kumwe na mama, ngo twashakaga kumwica kugira ngo noneho bashyingire wa mugabo. Se wakubita umuntu muri karitsiye irimo abantu ntihagire n'umuturanyi uhurura? Kumbe ubwo yari yarirutse mu baturage abashakamo ubuhamya. Bose baramubwira ati icyo tuzavuga tuzemeza ko uturugo wananiranye utajya uba mu rugo kandi wanze no kuva kwa nyoko bukwe. Nicyo cyatumye ratajyana abahamya bo muri karitsiye, ahubwo azana abo ba se wabo. Se wabo arabisobanura ati nge sinanaturanye nawe, ibyo byo gukubita ntabyo nzi. Ubwo ikirego kiba gitaye agaciro. Yesu. Umubyeyi arambwira ati tahire, ati cyo koza, ati nkurikije ukuntu yaje kurega nari mfite gahunda yo kugufunga, ntaniriwe nkubaza byinshi, nkazabikubaza umaze kuraramo nka gatatu. Ati kuko numvaga uri umugore gica, ni umuntu uzi kuvuga rero. Birarangira ikirego gita agaciro. Ndataha. Hashize iminsi nanone i Kanombe barampamagara ku kagari k'i Kanombe. Bati umugabo wawe yatubwiye yuko usambanira mu mugano yagufatiyemo n'ibimenyetso abifite. Ati none ngwino bisobanure. Nongera ndagenda. Aho ngaho i Kanombe ho baranamufunze. Ngeze aho ku kagari ndinjira mu cyumba cya executive, arambaza ibyo yambazaga ndisobanura. Ntabwo nticyo nzi cyo yataye urugo. Uyu mugabo aranyiba akagenda. Nta kindi kintu nzi. Ibyo by'abapasiteri Kicukiro narabihakanye, naha ndabihakanye. Ati none se, ati natwe umugano yatujyanyemo, ati twashatse indaki turazibura. Yari yababwiye ngo ko habamo indaki ngo nizo dusambaniramo. Ati izo ndaki twarazishatse turazibura. Ati se none nta kibazo agira mu mutwe? Ntiyewe ni sindamubona agaragaza ibimenyetso by'ubusazi. Gusa nzi ko ari umuntu ufite amagambo azi kuvuga. Azi no we yaranandikaga. Yandikaga ibirego byose, yakandikira umuyobozi w'umujyi wa Kigali. Yewe na hariya misakoshi yanjye harimo igipapuro yanditse. Ngo umuyobozi w'umujyi wa Kigali, kandikira umuyobozi w'umutekano RIB. Azi gukora ikirego cyane. Byose nabyo biba bitaye agaciro. Aho ho baranamufunze. Aho rero niho twicaye nge nawe, baramubaza niki gituma udahahira abana, niki gituma utita ku muryango, niki gituma udakura umugore wabo, urumva uzatungira umugore wabo kugeza ryari? Arangije ababwira ko nta bana agira. Turi imbere ya executive. Nta bana afite. Aho ngaho i Kanombe naguha nimero ziwe ukamuhamagara, amakuru yose yayakwihera. Umumama yubika umutwararira. Imyaka yose wabanye n'uyu mugore, uremera ko nta mwana mwabyaranye? Ati ahubwo zana n'igitabo mbisinye. Azabashyire base babarere. Nahagurukanye uramuririmbye. Ngiyo ntinye ko kwizera kwanjye ari guke. Ngo Yesu niwe ufata akankomeza. Yego this. Ndayiririmba. Ndavuga ni oke nta kibazo. Ubahakaniye imbere y'abantu, ariko imbere y'Imana izukuri izi neza ko abana bawe bose ari abawe. Ngo uzabashyire base babarere. Ngo kandi nubwo bamfunze hano, ngo nshobora kuzava mujyamo. Nuko yambwiye. Urumva w'icyo yafungiwe ntisi n'ibyanjye. Yafungiwe uko kubeshya ubuyobozi. Amanuye ubuyobozi ngo indaki biki n'ibiki bagiye barazibura. Birarangira naho ikirego kiba gitaye agaciro. Yesu we. Nuko rero ubwo nibwo bahise bafata umugambi wo kunyohereza mu rukiko kugira ngo nyine dutandukane. Ngisha inama bakuru barambwira ati divorce urayemerewe, nta kibazo. Utemerewe no gushaka mu gihe akiriho. Nuko ubwo mwaratandukanye. Twaratandukanye. Hashize igihe kingana cyo mutandukanye? Imyaka 2 n'igice. None se mama,
bakunze iby'iyobokamana TV, murumva ko iyi nkuru irababaje, irimo n'amasomo menshi. Ubu se umubayeho gute noneho? Ni umuntu ashobora kubyibaza, mugani tutakureba natwe umeze gutya tukaba nka babandi bakubonaga mu bazunguzayi bakumva kuje kubaneka. Ubu none wabo bana batuze ute? Ubuzima bumeze gute? ubuzima gutunga abana bane uri wenyine ntago biba byoroshye, kandi mu buzima bwo gupfundikanya nta n'ibintu bifatika ukora, ntago biba byoroshye. Ubwo umwana wanjye wa nyuma we yabuze n'ishuri, yaje kubura ishuri kuko nabonaga garidiyeni ihenze, ariko mama wacu ejo bundi mu kwa 9 mushyiramo, umwana atangira kwiga. Umwana yajyaga yicara akarira, hambira atari ko mata abandi bajya kwiga nkasigara hano. Gira amahirwe mbona mama wacu aramurihiye ajya mu ishuri ari. Abandi batatu bariga? Nabo biga mu birarane. Harimo abicaye nyine batari kwiga. Biga muri primaire ubwo hari abantu secondaire? Oya bose bari primaire. Bose bari primaire. Bibaho rero. Nuko rero ati bakugira inama yo kutazashaka kiriho. Iyo nama warayumviye, urumva uzabishobora? Dushobozwa byose na Kristo duha imbaraga, ariko nanone ntago biba byoroshye. Ntago byoroshye. Imana ikomeze igushyigikire kandi bizagenda neza. Nirihe somo rero cyangwa n'ubuhe butumwa waha abashaka bakiri batoya cyangwa abantu bagendera ku marangamutima cyane cyane y'abahanuzi? Nagira ngo urwo rwobo rwo gushakana n'umweskuru, gushakana n'umuntu ukora ibikorwa bimeze, umuntu avuze ngo nk'ibya Satani, reka bari ko mvuga, byose n'urwobo wateretswemo n'umuhanuzi w'ibinyoma waguhanuriye akubwira ko n'Imana ibishyigikiye, ubijamo wirukanka ugendeye no ku buhanuzi. Ni ubuhe butumwa waha abantu bagikoreshwa cyane cyangwa bakibamanipire n'abahanuzi n'icyitwa ngo n'ubuhanuzi? Icyambere ni ukwitonda, guhubuka. Ibintu byo guhubuka ngo Imana yavuze, kuko nanjye byankurijemo amasomo. Nubwo nabicagamo muri uwo mubabaro, ariko nakuyemo n'amasomo, nanjye narize ku buryo umwana wanjye bitazamubaho mu gihe nkiriho. Ibintu byo guhubukira abahanuzi, kwinjira cyane mu bintu byo gusenga, ukumva no gusenga gusa, nta bwenge. Bitera ingaruka mbi. Nagira inama urubyiruko rw'abakobwa n'abasore kutazahubukira gushaka, ukabanza ukitonda ugashishoza, kuko Imana yaduhaye ubwenge ngo tubukoreshe. Okay. Reka tugane ku musozo w'iki kiganiro, ahari wenda tuzakora n'ibindi, ariko tugana ku musozo hari umuntu ushobora gushaka kukuvugisha kubwo impamvu zitandukanye nyinshi, wakurikiranye buno buhamya bwawe, watanga nimero ya telefone ukoresha, maze tukaza tugana ku musozo w'iki kiganiro. Kandi turavuze ngo polisi hano wihangane, mu ijuru hari Imana igitabara kandi gahindura amateka, yagiriye neza abandi benshi bari bababaye. Ntabwo ari wowe izigirizaho nkana, kuko ijambo ryaho riravuga ngo naho yababaza umuntu ntabwo ibikora iteka igeraho ikamugirira ibambe. Nawe izakugarukaho nubwo ubona uri mu buzima butoroshye. Uratanga nimero ya telefone maze tugane ku musozo w'iki kiganiro. Nimero yanjye ni 078 6 20 6 Zisubiremo. 078 6 20 6 Reka tugushimire cyane, wakoze cyane kutera intambwe ukaganira n'abantu. Urashimire Gahongayire. Urashimira Gahongayire? Aline Gahongayire. Muri uwo mubabaro wanjye napanze kwiyahura. Wapanze kwiyahura? Yego. Ndabitekereza, numva mbishyize no mu bikorwa, aho nabashije kujya wenda aho sinahavuga. Ntago nabashije kubikora. Aho bashe kujya ugiye kwiyahura? Nari nzi ibintu by'amashyamba basengeramo, kandi iryo shyamba nari nzi ko ari ribi. Narigiyemo nirirwamo umunsi wose. Ati urashimira Gahongayire rero cyane muri ibyo bibazo wari ugiye kwiyahura. Abigenza ute rero bituma umushimira? Gahongayire narebye ikiganiro cye. Yego.
ariho abwira abantu uburyo bagomba kwikunda, ukabyuka mu gitondo ukisuhuza, ukumva ko nyine nta wundi muntu ugomba kugukunda kuruta wowe, ugomba gukunda ubuzima bwawe. Nagiye nkurikirana ibiganiro bye byinshi, ariko na mbere muri filimi Ikigeragezo cy'ubuzima naramukundaga. Mu biganiro byinshi nagiye nkurikirana, nkajya numva ndagenda nkiramo gake gake, nkumva biriho biragenda binshiramo. Hari n'umunsi najyaga nyoba, nkajya ngenda nkagarukira Ikagugu, nayobye narwaye toroma, ariko uko ngenda nkurikirana ibiganiro by'uwo mubyeyi byagiye binshiramo gake gake, ndamushimira. Umuvandimwe mwiza, n'umubyeyi mwiza, nukuri yabaye intwari mu buzima bwanjye. Okay, ngira ngo mwabyumvishe. Yarakoze n'abandi bose bakorera Imana mu buryo butandukanye. Imana igibaho umugisha kandi bajya bamenya ko imirimo bakora itaba impfabusa. Urumva ko Aline Gahongayire yarokoye ubuzima bw'uyu mubyeyi ubwo yarageze ku munota wa nyuma wo kwiyahura. Ngira ngo ni ibintu byiza cyane. Umuntu aguhuje nawe se wamubwira ngo iki? Namushimira cyane cyane, nkamusuhuza, nkamuhobera. Yambereye umubyeyi Imana, nzi uko nabivuga. Okay. Mama wakoze cyane, Imana iguha umugisha kandi gukomeze. Amen.